Rwanda n'isi yose bigira iminsi 16 y'umwihariko yahariwe kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina nk'uko Perezida wa Repubulika Paul Kagame yasabye inzego zose kugira uruhare rufatika mu kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'icuruzwa ry'abantu. Kuva tariki ya 15 Gushyingo kugeza tariki ya 10 Ukuboza buri mwaka ku isi hose hazirikanwa iminsi 16 yahariwe kurwanya ihohoterwa rikorerwa abagore n'abakobwa. Mu karere ka Gisagara naho umurongo n'uyu umuryango uzira ihohoterwa n'intego concerne worldwide Rwanda mu nshingano isanganywe zo gufasha umuryango kubaho neza, gufasha mu gukumira amakimbirane no kurwanya ihohoterwa mu muryango. Muri iyi minsi 16 yari kurwanya ihohoterwa rikorerwa abagore n'abakobwa niyo yagize uruhare rukomeye gukora ubukangurambaga bushimangira kugira umuryango uzira ihohoterwa ukora ibikorwa byinshi binyuranye. Muri iyi minsi 16 ku bufatanye n'abafatanyabikorwa bayo konserine yifashishije amakinamico itanga ubutumwa bwo kurwanya ihohoterwa mu muryango. Babana ngo ni oruneri wabo barabahohotera bakohereza umuhungu wenyine kwiga ariko umukobwa bakamubuza. Ni ukubera iki? Ibyo se koko ni ukuri? Ni ukuri kandi ndavugisha ukuri. Mwarimu wanyu se we yabivuze hi? Mwarimu wacu nabyo ngo twigeze tubimubwira. Ariko aba bana barahohoterwa cyane kandi abana bose banganye uburenga. Ubwo se ibyo uvuze ni ukuri? Umva njyewe rero ubu ngubu aka kanya ndi umugabo mu rugo, sinshaka ihohoterwa mu rugo rwanjye. Wowe Gapeti nawe Orunera mwese mugomba kujya kwiga kuko mwese munganya uburenganzira. Umva mama Orunera, ibyo mvuze si ukuri? Ni ukuri rwose. Abakurikiye ubukangurambaga bavuga ko bungukiyemo byinshi bizabafasha mu guhangana n'ihohoterwa ritaracika burundu mu muryango nyarwanda. Inyigisho zitambutse arishyo zisa igihe hari ibyo numvise ngomba guhugura bagenzi banjye, ibyo ngomba kureka. Mu byo numvise byongeye kumenya nari mfite, nzahugura n'abandi turwanye ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse n'irindi ryose. Duhugurane n'abatabashije kugera aha ngaha turagenda turahura ubutumwa. Ikindi ndi bugende ngafasha mu giturage aho ntuye, hari ababyeyi bafite imyumvire mibi, ugasanga bakubita abana, ntabwo bazi agaciro k'umwana cyangwa hari itoneshwa mu miryango. Icyo nakora nubyenda ngakangurira ababyeyi nabwiye ku mwana yaba umuhungu yaba umukobwa bose bafite uburenganzira bungana. Muri ubu bukangurambaga bw'iminsi 16 concerne yashimye imiryango yavuye mu makimbirane ikabisigaye ibana neza, ndetse nashimira ababigizemo uruhare rutaziguye bari mu miryango ya Rugero Rwiza bahabwa matora ngo baryame neza. Abahaye matora bishimiye igikorwa cyaje cyunganira ibindi byinshi bafashijwemo na concerne mu guteza imbere umuryango wabo. Murakoze kuba mumpembye mu rugo rubanye neza, mukaba mumpembye matora. Bose turi mu muryango ubanye neza, ubwumvikane, usabana n'inshuti n'abavandimwe, ndetse akarusho umuryango nyarwanda tubanye neza. Kuba muduhembye matora, turagira dutekereze tuganire n'uwo mu rugo. Nibyo tutari bwagereho tuzabigeraho. Rakoze baye mbashimiye kubera iterambere tugezeho, batufashije cyane. Ndabanza gushimira uyu muryango waje kudusura uduha ibihembo by'uko twitwaye neza mu muryango nyarwanda. Nkaba nshimira iyi konserine, nkaba nshimira n'abafatanyabikorwa kujya batwibuka amakuye n'inyigisho ku byo bagiye batugezaho. Kuri iyi matora ikintu izatugezaho cyangwa izangezaho ni uko nimba najya amagahano habe ku mice cyangwa se ku bindi bintu runaka, nzanjyama kuri iyi matora nkajyama heza n'umufasha wanjye, tugakomeza kwitwara neza. Nimba hari ikibazo tugiranye tukabanza tukakigaho tukagifatira umwanzuro turi kumwe turi babiri. Turishimye cyane kubw'uko baduhaye iyi matora uburyamirwa. N'ubundi twari dusanzwe turyama kuri matora muri gahunda yo gucanya akatsi ku buriri, ariko abana bacu baryamaga ku misambi ugasanga nabo bafite ipfunwe. Ariko none ubu nabo abana babonye nabo aho kuryama heza habashimisha. Iki nizafasha
twiryamaho imvura umugongo ntabwo nzongera kurwara kuko akenshi najyaga mbyumva no ku maradiyo ku mata Rwanda Nyarwanda fomo imvura umugongo ndabashimiye cyane cyane shimiye by'umwihariko n'aba bayobozi bacu batugeje kuri ibikorwa abanyeshuri nabo bitabiriye ubukangurambaga burwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse bahawe ibikoresho by'ishuri ngo bakomeze kurindwa gushukwa n'abashaka kubahohotera nishinga Claudine bigisha umwana we urugo ruziri hohotera biri yose natambuke na wamuduhembere yego wa mugabo rwose ugira urugo ruziri hohoterwa yende wige umenye ukomeze umukobwa mwiza wirinda ubushukanyi kandi ndashimira Coserine kubiduhaye aya masaye azadufasha mu myigire yacu ndetse n'amakaramu baduhaye n'udupfukamunwa ndabashimiye ndumva nakindi nare ubuyobozi bw'inzego zibanze ushimira uruhare rukomeye Coserine Worldwide Rwanda igira mu gufasha umuryango nyarwanda kurwanya ihohoterwa binyuze mu kwiteza imbere mu miryango Coserine idufasha muri byinshi cyane cyane muri iki gihe tugezemo cyo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina izihagarara ikadufasha kugira ngo inyigisho ukeneye kubagezaho muzigereho turabashimiye cyane ariko Coserine turashima ko tubana mu bikorwa byinshi bitandukanye kuko n'indi kubwa bakora mu baturage yaba kubaka amazu y'abatishoboye kubaremera kugira ngo bakore imishinga ibyara inyungu niwe dusaba ko Coserine badufasha mu bikorwa byinshi cyane turashimiye rero ko yaje gufatanya n'akarere ka Gisagara ndetse n'umurenge wa Gishubi by'umwihariko cyane kusanga ari abaturage bacu bamaze kuva naho bamaze kugera kumva shuza ko ubufatanye ko bwakomeza kugira ngo yaba umunyigisho wagenera imiryango inyigisho yo bijyanye no kwiteza imbere usanga bagenera imiryango yo muri Gishubi ni ibintu by'ingenzi cyane dushimira nka Coserine ko idufashamo iyo kwa baba ya imikino yagaragajwe ahangaha cyane cyane igambire kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse n'irikorerwa abana b'abakobwa nivangura birumvikana imiryango rero yaje hangajyanze kundi yavanya amasomo ko hari inyigisho yabizanyize mu makinamico mu mivugo ndetse n'amaspeech atangirwa mu iki gikorwa tubona ko biza gutanga umusaruro kujya gukora mobilisation yo kwigisha abandi baturage ko imbaro ari umakimbirane n'imbaro wari uri mu guhohotera undi ubiye bikorwa twizeye ko bigiye ko nibura kugabanuka cyangwa bikaba byanaranye kandi nicyo cyifuzo dufite rero kandi tuba tunifuza ko mesaje zazatangira ngo zijyane no ku muturage wundi wasigaye hari abo midugudu numva ari ikikorwa cyadushimira ko cyabaye mu nzi inama y'igihugu y'abagore yafatanyije na Coserine muri ubukangurambaga bw'iminsi 16 yo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina bashimira Coserine Worldwide Rwanda ku gufasha abatuye Gisagara kuva mu byimbirane no gufasha imiryango ya rugero rwiza kwigisha abandi kurwanya ihohoterwa babareberaho igikorwa bakoze cyo gufata ingamba zo kuva mu makimbirane bifite ingaruka nziza ku muryango aho Coserine dufasha kuduhembera iyo miryango muri iriya miryango yahembwe kandi harimo imiryango ya rugero rwiza ibana neza ikagira n'abandi inama nacyo ni igikorwa kizadufasha kugira ngo byibura babe motive bongere bagire imbaraga bumve ko igikorwa bakora cyo kuganiriza imiryango atari impfabusa hari n'abandi bakibona nk'igikorwa cyiza bakanagihemberwa icyo bigiye kudufasha rero ni ugukomeza bwa bukangurambaga mu muryango aho tugiye kwifashisha iriya miryango ya rugero rwiza ikagumika dufasha tukifashisha n'abafatanyabikorwa batandukanye ndetse n'inzego z'abagore by'umwihariko kuko biri mu nshingano zacu kugira umuryango utekanye kandi uteye imbere uzira ihohoterwa rishingiye ku gitsina iyo rero umuryango uteye imbere kandi uzira ihohoterwa rishingiye ku gitsina bifasha mu iterambere ryihuse yaba kuri wa muryango yaba ari aho batuye ndetse n'igihugu muri rusange ni cyo rero twifuza nk'abagore ndetse n'abagize umuryango kugira ngo turwanye ryahohoterwa iryo ari ryo ryose rigaragara mu muryango iyi minsi 16 yahari ubukangurambaga kurwanya ihohoterwa rikorerwa abagore n'abakobwa urugero rwiza rugaragaza ku Rwanda uri mu ngamba zikomeye zo kurwanya ihohoterwa twatumiye imiryango mike ihagarariwe n'imiryango ibanye neza bandebereho ndetse n'imiryango ifite amakimbirane mu ngo message yacu rero yarukongera kubibutsa kubitsa iyo miryango yose muri rusange ubwoko bw'amahohoterwa akorerwa mu ngo ashingiye ku gitsina ingaruka zihohoterwa muri rusange ubwo no kuvuga ingaruka ku muryango nyarwanda ingaruka kuri societe ndetse n'igihugu muri rusange
hari amasomo menshi n'inyigisho nyinshi bazatanzwe ari abanyeshuri badufashije ndetse n'abayobozi bagiye bafata umwanya wo gutanga inyigisho ku miryango yitabiriye. Tukaba rero dutekereza ko nyuma y'uyu munsi, nyuma y'ibiganiro byatanzwe, hari ikiribuze guhinduka ku mibanire y'imiryango. Nubwo hitabiriye imiryango mike, imiryango yitabiriye itahanye mesaje yo gusangiza indi miryango ititabiriye ibyaganiriwe hano. Bagira uburyo butandukanye bwo guhura, bazagenda batanga mesaje yatangiwe hano ku miryango yindi itabashije kuboneka ku bw'impamvu zitandukanye, cyane cyane kwirinda gutumira abantu benshi hamwe ku bw'icyorezo cya COVID cyugarije u Rwanda ndetse n'isi muri rusange. Concerne worldwide irakura ku rugi izakomeza kuba imbere mu guhangana n'ihohoterwa rikorerwa abagore n'abakobwa.